bagukunda batekereza ko utari uri mu bihe byiza byawe. Nta kindi gisobanuro wabiha kuko match nyinshi nabaga marindi kuri list ariko sinkoreshwe. So nyuma y'ibyo ngibyo rero bansabye ko nasubira gukina kuko bari banshimye, banshimye imikinire yanjye na karite zanjye, bansaba ko nashaka ekipe nyinamo nabona amamatch ahagije ari n'umubare bari bambwiye byagenda neza mwongera nasubirayo. Bitagenda neza muri izo match kuko hari ibyo bansabye ngomba kugeraho mu byerekeye ama statistique y'umukinnyi ku giti cye n'iminota ngomba kuba narakinye muri izo match byaba biri ku murongo nk'uko bazisabye, byaba bimeze neza ubwo tugashaka ubundi buryo tubigenza. Uko niko kuri kwari guhari ku byerekeye hanze n'ayo makuru yandi ya Kiyovu za Mukura, ibyo nanjye nagiye mbisoma. So aperi urumva nyine ahantu ngomba gukina nk'uko narimbi kubwiye. Uretse na Mukura na Kiyovu na makipe ni menshi ku isi hose, hari amakipe menshi menshi cyane turi kuvugana atari n'aya hano mu Rwanda gusa hari kondisiyo zisabwa kugira ngo mbashe kuzerekezamo. Urumva Apeni n'igomba kumuga uburenganzira kugira ngo ikipe iyo ari yo yose nyinira, kandi nanjye bitewe n'ibyo nifuza kugeraho hari kondisiyo z'ibyo nkeneye kugira ngo mbashe kugera ku byo nifuza. So muri izo kipe rero zose nta kipe n'imwe turaganira ngo duhuze tube twakumvikana ku byo nkeneye, uburyo ngomba gukinishwa, ibyo byose nta kipe nimwe turabiganira. Kuri rero nyebiho none se Jabe uvuze ko ukiri umukinnyi wa Pele ariko ntiwitoza, ntabwo uri ishyorongi, ntabwo tukubona muri ekipe imaze gukina te matches za miko ubungubu kubera ikinyo utari muri club ngo niba wenda uri muzasohoka uzasohoka uvuye muri club ariko wari kwitoza, ubungubu uri he? Impamvu nari muri club kwitoza ndi kwitoza ariko simwitozanye na club, impamvu nari nasabye permission kwitoza muri ayo matese kuko nagiye kujya Saudi hari n'ahandi nabanje mu ruhushya bambwira ibisabwa bigenze neza ko bandekura nyerekezayo bizagenda uko twabipangaga. Ubu rero impamvu nari muri ekipe nyuma yo kubaka uruhushya urumva muri plani za ekipe nari naganiriye nabo mbabwira uko nifuza shuca yanjye yagenda muri plani zabo muri rusange, ukuri nuko byatangiye narimo. So sezishize ngire ngo mwabonye ukuntu byangendekeye sinabashe kubona umwanya wo gukina, nagize ibibazo n'umutoza, nyuma yaho ngira ikibazo cy'imvune, nyuma yaho ndagaruka nsanga abakinnyi hari ibitima bamaze kugeraho n'umutoza si yamu umwanya uhagije wo gukina. So nababwiye rero ko iyo situasiyo atari yo nifuza gukomereza gukoramo kuko ndi umukino ugomba gukina buri cyumweru mba nifuza kuba ndi mu kibuga. Impamvu nariyo rero nuko muri plani za ekipe ari ku giti cyanjye numvaga nashaka gukomezamo nahindura nyerekeza ahandi mbasha so urumva rero kwitozana n'abantu kudafite gahunda zimwe ushobora kwicara atmosphere yabo ibintu sibijye ku murongo nk'uko umutoza abishaka akagukoresha atagufite muri gahunda cyangwa nawe nta gahunda ufite muri iyo ekipe. Nonese ubuyobozi bwa Pele bwo mwaganiriye iki, mwavuganye iki? Hari abakinnyi bamwe twumvise barimo ba Nesiti, barimo ba Mugunga, babwiye ko bagomba kubatiza nabo twari twumvise bashobora kuba baratandukanye. Wowe Pele nk'ikipe rubere kapiteni mwavuganye iki? Nibyo nari maze kukubwira nari nabatse permission kugira ngo mbashe kwerekeza mu mateste, uruhushya bararuma na n'ubu ruhushya bamaye ntabwo runarangira, niyo mpamvu ngire ngo nari kugaragara mu myitozo. Yerekeye abo bakinnyi bandi ibyo ni amakuru n'abandi mbifiteho rwose, ntabwo nzi ibyabo uko bihagaze. Ubwo uruhushya rwo ruzangira ryari? Mfite uru
uruhushya mpaka ku munsi wa nyuma wa Amerika tuzigiye gufunga. Hey. None se uwe kipe bivuze ko ikipe yose yakwifuza mu Rwanda mwaganira cyangwa na makipe runaka. So kuvuga ngo ikipe yose yanyifuza. Mhm. Gusa uretse no mu Rwanda n'andi yose ikipe zose ndi kuvugana nayo nibyo mwumvishe ngo bya mukura bya Kiyovu hari abantu muri ayo makipe twavuganye arimo ni mukura hari abambugishije ariko byo kuvugana gusa bitari uguhuza ngo mwemeranye ko wabakinira. Nuko nguko byifashe. None se Jabe ubundi urwego rwawe uraruzi ntabwo kuko sezo y'umwaka ushize yakugendekeye neza ariko abari kutwumva natwe ubwatu twemeranya ko Jaberi uri umukinnyi ufite impano umupira urawuzi kandi uracyari muto. Ubwo nimba vuze ngo uracyari muto simvuze wenda ko ntabwo twirengagije kuri umukobwa ntabwo twirengagije kuri umugabo ndetse unafite na byinshi wakoze. Izo zamukura n'izindi kipe wenda zo mu Rwanda kumva koko wewe wakwemera kuzikinira kugira ngo zongere zikuzamurira urwego zikumurike none we wajya hanze cyangwa uravuga uti hari kipe mbona ngiyeho zitamfasha kugira urwego kugera homba naho ngera ngere yarite yanjye mu byukuri nkuko bimbwiye ngo mbona ndi umukinnyi ufite imana. Anje ndabizi ko ari ubushobozi mfite. Uretse na Mukura na Kiyovu na Aperi na za Rayon Sports ikipe ari yose mpamya ko najyamo nkakina hatari ibindi bibazo bishobora kubyivangamo kuko hari igihe upanga ibintu si bigenda uko ubishaka nta kipe ntekereza ko napfa kubura mu mwanya. So kuvuga rero ngo hari ikipe mbona itari kurwe itanza mu rugero ngo isubize ku murongo sinameshoninga muvuga ati ikipe mbona ari urwego itansubizaho. Gusa njye nabigusobanuriye bitewe na plan ifite rizaterwa ndi kwicara kugira ngo byigeho neza mfite n'abantu bari kumfasha aho nzabona hashobora kunyorohereza kugera kuri ibyo nifuza kugera aho hari hose naherekeza mu gihe Aperi yamuha uburenganzira. Ariko ibyo ngomba gukora byose ntabwo nimo nirengagiza ko Aperi igomba kubiha umugisha kuko njye nayo tugomba kuganira ndacyari umukinnyi wawe. Hanyuma se ko twasesenguye Jean Jaberi Nahitimana na Kanyizo tusanga IPR ifite nimero 10 umwe Shibob. Aniseti yamaze kwerekeza muri ekipe ya Club Africa muri Tunisia. Jabosi ikipe bita IPR iyo ntimushobora guhuza ku buryo wajya gukina ukajya guhangana mukamwakomezanya ugakomeza cyane ko bafite nimero 10 umwe nawe ufite kontra yabo. Ya birashoboka birashoboka nani ushobora kuyisubiramo kuko nyine nijya nakubwira ngo ndacyafite kontra yabo uretse no kuvuga ngo bafite nimero 10 umwe aba aribo bose niyo baba bangaye sinekereza ku rwego rwabo rusumbye urwanjye. Na realite y'umupira irabigaragaza gusa iyo umuntu buriya y'abantu bataratinda ahantu akenshi iyo umuntu hari umugani baca ngo nta muhanuzi wabo iyo ahantu hamaze igihe akenshi ari igihe ibyiza byawe baba batakibibona ariko muri rusange na Aperi ni ikipe nshobora gusubiramo kandi nkagenda nkakina rwose nkabona umwanya ubanzamo naho. Hanyuma se nka kapiteni w'ikipe ya EPR kungu turashya kubana nka kapiteni ntabwo muratandukana. Mwe nk'abakinnyi b'abanyarwanda ni ikipe yari imaze imyaka 10 ikinisha abakinnyi b'abanyarwanda gusa uyu mwaka nibwo yongeye gusubira ku isoko mpuzamahanga. Wowe by'umwihariko abakinnyi b'abanyarwanda mwabyakiriye mute ese ubundi sezishize mwari mubiza ubuyobozi bwari bwarabibabwiyeho ubona hari icyo bizongera kuri club wenda bakaba bayifasha kugera aho mwe mutageze donc tubwire nk'umukinnyi mukuru ndetse uvugirana na bagenzi bawe wenda. Kuvugira bagenzi banjye byo nabyirinda kuko nari muri group ubu ngubu ariko nkavuga ku giti cyanjye. So kuzana abanyamahanga njyewe ku giti cyanjye ntekereza ko ari ide nziza kuko abakinnyi ushobora kugira umunyarwanda ku mwanya runaka w'umuhanga ariko ugasanga hamwe febre kandi utari bubona umunyarwanda wa guhibye wifuza kugera ukaba wamubona ari umunyamahanga aturutse ahandi. So ntekereza ko ntacyo bitwaye ku giti cyanjye ni ibintu byiza kuba barendaga kubazana ibyo nari mbiziho njyewe gusa abantu bari babizi nibake muri ekipe. Ariko ndi mu bari babizi kuko nari kapiteni wa ekipe
ariko nanone mutirengagiza bose najye ngo mvuga ati araho bizabafasha kuva ngo bagere buriya yaba mu banyarwanda cyangwa mu banyamahanga habamo abakinnyi b'abahanga ariko hakabamo n'abakinnyi batari ku rwego rwiza rushimishije nicyo kintu ntekereza ko abanyarwanda birengagijeho bakumva ko izina umunyamahanga gusa bivuze ko ari umukinnyi mwiza ashobora kuba ari umunyamahanga ari umukinnyi utari ku rwego rwiza kuko natwe dufite abakinnyi b'abanyarwanda bakina mu bindi bihugu baba ari abanyamahanga muri ibyo bihugu bagiyemo kandi ugasanga ubushobozi bwabo bamwe na bamwe ni bwiza abandi yenda ugasanga urwego ntabwo ari bwiza so nkurikije rero ibyo mbona njye natandukana rinini riri hagati muri APR yari hari umwaka ushize n'iri ubu ngubu uko niko kuri bitewe n'uko nagiye mbibona mu mashamekare bakinnye kuko nabashije kuyakurikirana mbona rwose nakinyuranye nta mukinnyi ndi kubona muri APR urusha urwego rwa Bosco aya nike banshuti so gusa umupira si wamenye ibyawo bashobora kwitwara neza bakagera ku by'abandi batagezeho ariko ntabwo byoroshye tugiye muri realite ntabwo ari ibintu byoroshye kuba byagerwaho so tugana ku musozo ndashaka kumubaza akantu koroshye ja Bosco turimo turibaza utubwize ukuri kuko umwe mu bakinnyi bagira ukuri kwinshi uva muri Lyon Sport ujya muri APR yego abareba bamwe ba wagiye bafite agahinda uwo bita Mama Jihad we n'agahinda na nubara cyakagenda narabimbwe n'ejo bundi bakanavuga ko wabishongoyeho sinzi niba rukuri waduhaye umucyo kuri icyo kintu kugira ngo bamwe mu bagendera mu kigare ntibakomeze kugendera mu kigare icyo kintu cyabayeho ese Lyon Sport kwegereye umwasubirana wayisubira mu cyangwa cyane ko ariyo kipe yagushyize kuri pano so njyewe mu by'ukuri kuva muri Lyon Sport naga abafana babyishimiye njya muri APR ariko nta nubwo bakwiye kubyishimira ntabwo wava muri Rayon Sport ngo ujye muri APR ngo umufana abyishimire keretse ugiye utari ku rwego rwiza so ntekereza ko rero impamvu bababaye cyane nagiye tuvuye mu matsinda ya Confederation ikipe imeze neza ndi kuri top so nerekeza muri APR byagombaga kubababaza ariko ku byerekeye ngo nabishongoyeho abanyarwanda ukuntu duteye naga abanyarwanda dukunda ukuri nicyo kintu nzi mu banyarwanda barishimiye umuntu yicecekeye savuga ukuri ariko iyo uvuze ukuri bigerageza kubababaza wowe utubugisha ukuri kuva nava muri sport imyaka iciyemo nayo maze iminsi ndeba matche zayo ubu nibwo byibuze ndi kubona reyo ishobora gusubira ku murongo ikaba yakongera ikaba ekipe nziza ikomeye kuko urebye abakinnyi ifite nubwo itaratangira gutsinda n'uburyo iri gukina ni ibintu biri gutanga icyizere ndivamo rero ibyo navuze nta na kimwe nigeze mbeshya no ku mutima wanjye nta nabisubiramo rwose ibyo navuze byose byari ukuri nta manyanga nigeze nshyiramo byari ukuri ari ibintu mwe ku mutima gusa kenshi nta muntu ukunda kumva ibintu bibi kuri we abantu benshi bakunda utuntu tubaryoheye mu matwi gusa ibintu bigiraho amatwi akenshi ntabwo byubaka iyo ushaka kubaka neza ureba realite y'ibintu uko bimeze so waguzwe amafaranga angahe masegonda nka make uva Lyon Sport ujya Gor Mahia nubwo byari kurangira iyo transfer yawe ijya muri APR yatwaye angahe so transfer yanjye njya muri APR yatwaye miliyoni 62.2 ejo bundi wongera amasezerano muri APR kontra twumvaga ari 44.5 rumwe mu bakinnyi bashobora kuba baratanzweho amafaranga menshi muri transfer nubwo zigeze mu ijana nawe ubiteranyije yamaze muri APR anavano mu isonga so Jabe turagushimiye turakwifuriza amahirwe masa turifuza yuko wakwaguka muri kariyeri ukaba waza dukene mu mavubi ukaba wajya hanze ugakomeza kariyeri uko nabyumvise amahitamo yawe ya mbere ni ugukina hanze y'u Rwanda byakwanga wenda ukaba waguma mu Rwanda urakoze cyane Jabe.